You don't have to be a good dancer to dance. Niba ngo niba ubasha kugenda ushobora no kubyina. Nitwa Nadege Rusamaza, nkaba mvuka mu muryango w'abana bane, nkaba ndi uwa nyuma, cura, hanyuma navukiye hano mu Rwanda, Kigali, twaganira mu Kiyovu, mu buzima busanzwe, ndi umunyeshuri, mu universite, nkaba nkora akazi gasanzwe. Nkaba nanigisha abantu kubyina, afite dance class, nkaba nanurura amatungo. Umunsi wanjye yari iminsi isanzwe nyine kubyuka njya ku kazi, ariko nk'ubu ari muri weekend nka samedi. Iyo mbyutse mu gitondo, ikintu cya mbere nkora ndagenda nkajya kugaburira amatungo yanjye, mfite inkoko, amapigeon, noneho no kuhira indabyo. Nkunda indabyo cyane. Hanyuma ubu nuko turi mu gihe cya Covid, ariko ubundi normally mba afite dance class buri kwa gatandatu nimugoroba, nkajya muri dance class, noneho nyuma nkaza kubonana n'abashuti. Akenshi ni ku munsi wanjye buteye. Kubyina ni ibintu byabaye mu buzima bwanjye kuva kera, kuva nkiri umwana. Ubwo ngo ntabwo niyize ntabyina. Navutse nsanga kwa ninjye mutoya, abo tuvukana bose ni bakuru cyane, benshi barashatse, ariko nabo bazi kubyina cyane, kwa wenda umuntu akura akagera igihe akabireka. Nadege rero kuva ari mutoya icyo muziho nzi ko akunda imikino, cyane cyane kubyina. Yatangiye ari mutoya abyigira ntarenda ishuri, yigishwa na bakuru be, ariko no mu muryango wacu twadukunda ibintu byo kubyina, ibintu byo kwishima. Kubyina icya mbere bihuza abantu, ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu asohoka mwabyina ugasanga uri no kubyina n'umuntu utazi, bihuza abantu hamwe. Ikindi, kubyina biruhura mu mutwe cyane, ni siporo nziza cyane, ni siporo nziza iruhura mu mutwe, igatuma wumva nuvuga ngo niyo waba ubabaye ukagenda ahantu ukabyina nuvuga bihita bishira, biri therapico niko navuga. Dance class yanjye ya mbere nayikoze muri 2018 iri kurangira nko muri December. Ni ukuvuga ngo muri December y'uno mwaka nzaba nuje imyaka ibiri. Nanjye byarantangaje kubona ndetse atangira gufungura ishuri ryo kubyina. Nibazaga ese wabyizeye ko yize amashuri nk'abandi, hano mu Rwanda nta shuri ryigisha kubyina rihari, ariko wenyine niwe wabyitegereje arabikora. Turamubwira tuti rero ubwo ubikunda wabikora, ariko uzabikore mu kinyamwuga, atari kubyina bya bindi tubona by'abasitari byo kwiyambika ubusa, byo kujyana ngo bakubone, byo kuba ukururana n'udusore. Ibyo ntabwo ari byo. Kubyina bikore ari ikindi kintu cyunganira ibindi ukora. Biranshimisha cyane kubona feedback z'abantu, noneho hari n'abantu bamuherukana kera ariko ugakunda kuri Instagram kuvuga warabikomeje kubyina, ko abantu bose bazi ko kera nabyinaga nkiri umwana. Well, Sherry Silver, njyana gukora dance class yanjye ya mbere, twakoze akafishi ko kubyamamaza, arayikinga aranakomentinga avuga ngo go girl, ashaka gutera imoji tw'umuriro. Sefata screenshot ndabipostinga, you see? Ndumva ari we. Nzi gushushanya, nabashushanyiriza. Bikunda no kubaho umuntu akaza muri dance class ari shy cyangwa akavuga ngo kubera ntabwo mbyina cyangwa ari ibintu atigeze anakora mbere, ariko nyine akazi kanjye ni ukubanza gukora ku buryo buri muntu aba comfortable akihagera, uburyo umuvugisha, uburyo umuwelkaminga muri dance class. Kandi nanone haba hari levels, tuba turi abarimu batatu, ni ukuvuga ngo hari uza A1 azi kubyina, ari A1 abizi kabisa, aje ashaka no kubyina, hari n'undi uza atabyina cyane ari nko ashaka gukora siporo gusuwetinga n'iki. Rero tuba dufite imbyino zitandukanye, hari uburyo bwo kubyina ariko mainly ari uburyo bwo gukora siporo, mbese ari nka gym tonic.
hatarimo amapa menshi. Hari n'abandi dukora tugakora choreography tugategura choreography kugira ngo buri muntu nyine icyo yaje ashaka atahe akibonye. Nk'umuntu uwo ari we wese iyo ukora ikintu ukabona abantu barakishimiye cyangwa baragikunze biguhereza imbaraga zo gukomeza. Nanjye rero iyo mbonye umufani anyandikiye ndagukunda nkunda ibyo ukora keep going nicyo kintu cyonyine mba nkeneye kugira ngo nkomeze. Ndabizi ko arandi mu dance class hari ko sindaganira n'abandi numve bo ukuntu dance class zabo zigenda. Gusa njyewe challenge nahuye nazo ni mbere ngitangira kubanza kuvuga hasi abantu bazaza ariko mbitangiye nabonye ko baza. Gusa iminsi yose ntabwo ibisa hari igihe haza bake hakaza babiri gusa making ashobora yuko nabo babiri baje ewan bishima baga having the best time ku buryo nkamikisha ko bishimye ku buryo butabazagaruka. Nibagaruka abandi babiri haje abandi babiri bashyashya bazaba bari nkubango. Izo nizo challenges ntabwo bitabyihuta nyine nk'ukuntu ubu bishaka wenda. Niba mu mutwe wanjye naratangiye mvuga ngo byibuze dance class igizamo abantu 15 kuri session umunsi umwe mvurika gukabona haje nka babiri nubwo bisaba kuba patient ukavuga ngo nzi icyo nshaka nzaho nshaka kugera nyine ndihangana. Naje gusanga ndi social ndi friendly nyine ku getting along n'abantu biranyorohera cyane yaba ari umwana mutoya yaba ari umuntu mukuru tuza duhuza ako kanya n'ibintu ntari niyiziho. No kuba a good teacher like niba ngiye nateguye choreography nkayigisha ewa mukayibyina mwese mugataha mwayimenye. Urumva nabigiyemo ntazwi ibyo bintu neza nabishobora ariko naje gusanga nyine mbishoboye. Ikintu cya mbere nshaka ni uko abantu biyumvamo nyine batayifata nk'ikintu juste cyo kwishimisha ahubwo bagifate nk'ikintu cya sport. Nk'ukuntu ufata umwanya wawe ukajya gym ukishyura amafaranga yawe ukajya gym nk'ukuntu ujya kwiruka ni nk'uko waza muri dance class kuko uraza rwose ugaswetinga no kurusha umuntu wagiye muri gym. Niba ukunda comedy ushobora kuba umukomedia apana kureba ngo muri comedy harimo abahungu cyane nta mukobwa nyankunda kubonamo se napfa kugenda wowe itinyuke niba wumva wabishobora just go for it try it nibidakunda at least uzavuga ati naragerageje ntibyakunda ko nutari nagerageza ntabwo uzigera umenya niba byari kugukundira cyangwa niba byari gupfa. Ntabwo sosiyete turimo iratera imbere cyane mu bya entertainment ku buryo umuntu yumva ko uri umudansa ngo ahite abyumva. N'ubu ngubu hari abantu duhura bakambwira ngo uracyabyina anakureba nabi nyine avuga ngo ndumvaga warabiretse umukobwa mukuru ufite akazi iki. Ni ukuvuga ngo ariko umuntu ntabwo umuntu uguca intege buriya mu kintu ukora ni uko ntari ngiye aba atakwanze ari ukubera ko abavuga se urabijyamo uzabishobora nturi kuyoba ariko akenshi aba ari ku ni nk'uko wowe mba numva hari ikintu ntashobora nkumva na mugenzi wanjye ntabwo yagishobora noneho nkatangira kumushiramo ko natagishobora. Umukobwa ikintu cyose akora ni nk'uko mu muco nyine umukobwa hari ukuntu bagomba kwitwara ni ukuvuga ngo ibintu byose tuba tugomba gukora tuba tugomba kubikora twigengesereye. Umuhungu abahungu nta hari umuhungu ashobora gukora bakabona nta kibazo umukobwa yabikora akavuga ni ibiki urimo ngira ngo ni ibintu byabayeho kuva kera rero bikurira mu bantu bakumva yuko rero kuba umubyinnyi ndi umukobwa wenda hari abatabyumva bakabifata nabi ariko hari n'ababifata neza cyane kuko hari n'amaporutinite mbona nko kujya kwigisha abantu nigeze gukora dance class muri ni company nyine gutya ikoreramo abamama rero ama Friday barangije akazi bagakora dance class nk'icyo kirakaba kimaye ko akunda umukobwa mpiri shuwa ko akunda umukobwa nawe ari abamama banyiyumvisemo kurusha uko bahereza ikiraka. Rero nk'uko mbivuga hari avantage na disavantage. You don't have to be a good dancer to dance. Uvuga ngo niba ubasha kugenda ushobora no kubyina. Mfite utunisezo twanjye dutoya kamwe gafite amezi 5 n'akandi gafite amezi 6. Iyo ushyizemo indirimbo uratangira ukajya gutya. Uba nta muntu warabibigishije. Just music. It's a language. Ni nk'uko navuga ni nk'ururimi. It's a love language. Buri muntu yiyumvamo. Uko nabonaga kubyina kera mu myaka ibiri ishize sinkeka yuko wenda umuntu ari gukora dance class ngo abone abantu nka bangahe yuzuze ahantu akorera abantu baje kwishyura amafaranga yabo ngo baje kubyina. I don't think yuko byari gushoboka ariko uko imyaka igenda ishira nyine abantu bagenda babyiyumvamo. Niba ukora utuvideo abantu bakadukunda
hari n'abantu batunzwe no kubyina hari abantu batunzwe kubyina ubu ngubu hasigaye hari abantu bagiye gukora clip akabanza agashaka umu choreographer ari abahanzi akavuga ndakwishyura amafaranga uze unkorere choreography tuzakoresha muri clip nyine kutuma nzakoramo akakwishyura bivuga ngo biri gutera imbere cyane and I really hope yuko muri future bizabigeza no ku rundi rwego ama desk classes aba menshi buri kigora bari gutangira ku ngubu ndeza ko nk'abana hari abana bamfollowinga benshi babambwira ngo nabo bashaka kuzakora dance class bivuga ngo babikomeje wenda banabikunda mu minsi iri imbere dance classes aba ari nyinshi cyane kandi n'abantu baziyumvamo cyane nk'uko ugenda ugatanga abonement muri gym y'umwaka ukagenda ugatanga abonement muri dance class y'umwaka nshaka ko umumama nyine nkagira abana babiri umuhungu n'umukobwa ufite umugabo nkunda cyane mfite abana iwana nabo bazi kubyina byari byiza nshaka nk'iby'abandi bose bashaka nothing special icyo nabwira abantu ni uko ushobora kuba utarigeze unabyinaho cyangwa just uzi ko ari ibintu ntabwo ari ibintu byanjye ariko just try it once bigerageze rimwe ugende muri dance class iyo ari yo yose niba atari iyanjye ariko ngushishikarije kuza mu yanjye noneho ujye muri dance class iyo ari yo yose ugerageze urebe kubyina biruhura mu mutwe pe biruhura mu mutwe bituma udatekereza niba ari n'ibibazo wari ufite iyo ugeze mu kubyina hari ukuntu usa nk'aho ubyibagiwe ni nk'aho ari ukuva mu isi imwe uba winjiye nko mu yindi isi ya dance nashishikariza abantu rero kubyiyumvamo ukabigerageza byakwanga buriya ikintu cyose ntuzacyanga utakigerageje just try it once nibyanga nyine ubireke n'ababyeyi baba batureba bakazana abana babo kuko akenshi usanga mu mavakansi abana birirwa bicaye kuri televiziyo aho yayirirwa umunsi wese yicaye kuri televiziyo yaza muri dance class at least agakora n'ako gasiporo inama nagira urubyiruko muri rusange ni ukwitinyuka nyine kudatinya cyangwa se niba hari ikintu ushaka gukora kutaguma uvuga ngo nzaba ngikora kuko ikomeje kuvuga gutyo birangira nyine utagikoze iyo umuntu abikunda rero akunda ikintu ura nawe uramushyigikira icyangombwa ni uko agikora mu nzira nziza adateshuka ku muco cyangwa ateshuke ku nyigisho ababyeyi bamuhaye bibaho cyane hari umubyeyi wavuga ati kabisa umwana wanjye kuko njye ndi umuganga mba numva nanjye umwana wanjye wanjye kwiga ubundi nawe akazaba umuganga nanjye cyangwa akavuga ati umwana wanjye agomba kuba umwarimu sinzi ariko guhakeka we cyo kugize imana nawe akabikunda aho bisaba cyane ureba umwana wabona icyo akunda n'icyo ashoboye ukakimushyiramo ariko ntugomba kumushyira mu cyo wowe wifuza kuko wakifuza atagikunda ntanagikore kandi waramutesheje umwanya wo gukora icyo we akunda kuko iyo ukora icyo ukunda biranakorohera kukizamukiramo gipfa kuba ari ikintu kizakugirira akamaro ukamurinda gusa ibintu bimujyana mu bintu bibi nk'ibiyobyabwenge niba nkungu akunze kubyina tuzi ko abantu benshi abana iyo bajya mu bintu byo kubyina bajya no mu bintu by'ibiyobyabwenge akanywa inzoga akajya mu bintu by'amatabi akajya mu umushishikariza kutajya muri gurupe mbi akareba gurupe nzima yamugira akamaro abantu babona nyine njya sho cyane n'umuntu wirekura wenda kubera ukuntu uganira cyangwa se iki ariko nyine sha most of the time mba ndi hano mu rugo ndi gukina amakarita na papa ntago mba ndaho kenshi ntago nyine sara urabona ko kuri moto ntago hakibaho ibirahuri noneho nari ngiye KBC and then njya kuri moto mva kuri moto ndishyura kuri momo ndangiza avuga ko murakoze kasike ntabyo bagiye kunyambaye n'umutari aranyihorera nyine ndagiye noneho abantu bakajya baguma bandeba ewa ariko ndagurikira ndi kugenda abantu bakajya bandeba ubwo nyine wasanga nambaye neza kandi nyine nambaye kasike nyuma nibwo naje kumva yuko hari ikintu kindi ku muhuzo numva nambaye kasike nyine ndahindukira umuntu utari kundi ari guseka ndagenda nkuyemo kasike nyine ndayimuhereza ndavuga ni ukurakoze ndumva ariho hantu ewa mperutse gusebera